icyo tumaze kureba nuko umukino wa mbere amatike yose yaguzwe so tuziko hazaba hari abantu buzuye muri arena hano kandi kugira ngo bigende neza nuko abanyarwanda bakurikira sport nubwo atari ekipe y'u Rwanda tuziko abanyarwanda bazaza bakurikire kuko umukino wa basket ni umukino abantu bakurikira kuva hanze ndetse no kureba ama clubs atandukanye muri Afrika yose so turashimira abaje gukina hano basketball ngo tuireba ikomeza kuba umukino uzwi cyane hano muri Afrika ni inshuro ya kane turi hano mu Rwanda kugira ngo ekipe zikomeze gupiganwa kandi cyo dushirikira abanyarwanda bari hano ndetse n'abandi bava hanze kugira ngo baze hano gukina nuko bakomeza kurikira mikino yacu ya Basketball Africa League ntabwo ari ikintu kiza ko twakira ikipe yacu itarimo ariko nanone ni isomo abantu babiga nubwo ngo tuba twize ngo niki tugomba guhindura ubutaha nihe tugomba gushyira imbaraga kugira ngo ubwo twakira buryo tujye tuba dufitemo ikipe yacu